impamvu ukwiye kurya imbuto z'ipapayi. Mu gihe benshi tumaze kurya ipapayi tutibuka kubika imbuto zaryo, nyamara nazo zifitiye akamaro kanini umubiri wacu. Gusa mu gihe ipapayi ubwayo riryoha, ntugire ngo kurya imbuto zaryo nabyo biraryohera. Imbuto z'ipapayi zifitemo akantu ko kurura no kuryaryata, ariko ibyo ntibyakaguteye ikibazo kuko n'ubundi nta muti uryoha. Muri iki kiganiro tugiye kubabwira bimwe mu byiza byo kurya imbuto z'ipapayi, uko ziribwa ndetse n'abatemerewe kuzikoresha. Imbuto z'ipapayi zibonekamo enzime yitwa papain. Iyi papain izwiho gufasha umubiri gusohora utuyoka twose two mu nda nka za scaris, ankylostome, oxir n'izindi zo muri ubwo bwoko. Uretse kuba imbuto z'ipapayi zisohora inzoka mu nda, muri izi mbuto habonekamo na carpein izwiho kwica inzoka zo mu nda ndetse no kuri amibe irebaho. Akamaro k'imbuto z'ipapayi ku buzima harimo gusana umwijima wangijwe n'inzoga. Kunywa inzoga nyinshi kandi igihe kinini bituma umwijima ubyimba kandi ugakomera. Iyo bigenze gutyo, ntuba ukibasha gusohora uburozi mu mubiri, bikaba byatera indwara zinyuranye mu mubiri wawe. Imbuto z'ipapayi zifasha mu gutuma umwijima wongera gusubirana ubushobozi bwawo ugakora neza. Mu kuzirya ufata utubuto 10 ukadusya ukavanga n'ikiyiko cy'umutobe w'indimu, nuko ukabishyira mu kirahuri cy'amazi ukanywa. Ibi ubikora kabiri ku munsi byibuze mu gihe cy'ukwezi kugira ngo ubone impinduka zabyo ku buzima bwawe. Ezirikana ko niba hari indi miti uri gufata wahawe na muganga kubera iki kibazo, mbere yo gukoresha izi mbuto z'ipapayi wabanza ukagisha inama muganga. Akamaro k'imbuto z'ipapayi ku buzima harimo kurwanya mikorobe mbi zazanwa n'ibiryo byanduye. Akandi kamaro k'imbuto z'ipapayi ni ukurwanya ubwandu bunyuranye bwa mikorobe cyangwa kurya ibiryo byanduye. Ubushakashatsi bunyuranye bwagaragaje ko imbuto z'ipapayi zifitemo ubushobozi bwo kwica E. coli, Salmonella, Staphylococcus n'izindi bakteri mbi zakanduza ibyo kurya. Mu gihe wumva uguwe nabi nyuma yo kurya, usabwa gukoresha imbuto z'ipapayi byibuze iminsi 3 kugeza wumvise ubaye neza. Ku rundi ruhande wanazisya ukavanga agafu kazo mu byo kurya, nabwo byaba bike mu bizagufasha kurushaho kugubwa neza. Mu gihe utizeye isuku y'ibyurya, wabigira akamenyero ukajya uhorana agafu k'izi mbuto ukaminjira mu byurya cyangwa se ukavanga mu mazi ukanywa nyuma yo kurya. Akamaro k'imbuto z'ipapayi ku buzima harimo kubuza mikorobe za kandida gukomeza kororoka. Ubusanzwe izi mikorobe twese turazigira, ariko iyo zibaye nyinshi zitera umubiri ibibazo binyuranye. Muri ibyo bibazo harimo umunaniro uhoraho, kugabanyuka k'ubudahangarwa, kubyimba mara n'ibindi binyuranye biba mu rwungano ngogozi. Niba ushaka kurwanya izo mikorobe, usabwa gukoresha imbuto nshyashya zitumye hagati 10 na 12, ukabanza kubinywa mu nda nta kindi kirimo. Zirikana ko ibi ubikora kabiri cyangwa gatatu ku munsi kugira ngo bitange umusaruro ku buzima bwawe. Akamaro k'imbuto z'ipapayi ku buzima harimo kurinda impyiko. Ku bantu barwaye diyabete ndetse n'abantu bahora na stress, bakunze kugira ikibazo cyo kuba impyiko zabo zishobora kwangirika. Icyo gihe ntizibasha kuyungurura neza imyanda izanwa n'amaraso, bityo gukoresha imbuto z'ipapayi bifasha mu kurinda impyiko zigakomeza akazi kazo neza. Akamaro k'imbuto z'ipapayi ku buzima harimo gufasha igogorwa. Bijya bibaho ko hari igihe bamwe mu bantu barya bikabaheramo,
cyangwa ugasanga batumbye munda. Ibi akenshi biterwa no kurya ibiribwa bikize kuri proteine nk'inyama, amagi, ibishyimbo, amata n'ibyakomokaho n'ibindi. Uko gutinda munda kw'ibiryo bituma ushobora gutura ubwangati, ugasura imisuzi inuka cyane ndetse no munda ukumva havugamo ibyuka. Uburyo bwiza bwo kubyirinda no kurenza ututubuto tw'ipapayi kuri ibyo byo kurya umaze kurya cyangwa ukavanga agafu kazo ku biryo mu gihe cyo kurya. Reka turebe uburyo imbuto z'ipapayi ziribwa. Ubusanzwe ni ukuzifata ukazinika, noneho ukajya ufata 12 ukazisya ukavanga mu kirahure cy'amazi ukanywa byibuze buri mu gitondo utaragira ikindi ushyira mu nda. Mu gihe cyo kurya izi mbuto ushobora kuba wakongeramo ubuki ikiyiko kimwe kugira ngo ugabanye agasharire kazo byibuze bumvemo akaryohe. Uramutse utazajya ushobora kuzisya buri munsi, wasya nyinshi ukabika agafu ubundi ukajya ukoresha agace k'akayiko gato mu kirahure cy'amazi. Reka turebe ibintu byo kwitondera uburyo imbuto z'ipapayi ziribwa. Nubwo izi mbuto ari nziza ariko hari ibyo usabwa kwitondera, urugero ku bagore batwite n'abonsa ntibemerewe kuzirya. Ku rundi ruhande, kubera ingufu zazo ku gifu ntabwo zemerewe guhabwa umwana uri munsi y'imyaka 12. Ku bagabo nanone kuzirya cyane ngo byaba bigira ingaruka mbi ku ntanga, bityo niyo mpamvu wazikoresha bitarenze kabiri mu cyumweru keretse mu gihe uri kuribwa. Ikindi kandi abafata imiti nka warfarin na aspirin ntibemerewe kuzikoresha kugira ngo hirindwe ibyago byazikomokaho. Ushobora kongera gukurikira iki kiganiro kugira ngo usobanukirwe neza kandi ugirirwe akamaro n'ibitumaze kubaganirizaho. Dukorera ibiganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara zibasira umubiri, imiti ikoreshwa mu buvuzi ndetse n'ibiribwa, tukamenya intungamubiri umubiri wacu ukeneye. Abatabizi bicwa no kutabimenya, bityo abatarabimenya bicwa nuko batarakura subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora nyabuneka kanda subscribe kuko ni ubuntu, kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye bizajya bigufasha kubona ibiganiro bishya tubategurira. Wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga yaba Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane, ubaye wifuza kugira icyo tubaza, udusobanuza cyangwa kutwunganira ku ngingo iyo ari yo yose, nyaboneka twandikire muri comments turasangira ibitekerezo. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho kanda like ubundi ukore share ubisangize n'abandi kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro ukwirinda biruta kwivuza. Amahoro y'Imana abane namwe, tubifurije kuzirikana ko amagara ari ubukungu.